dore ya mari rero nakubwiraga y'ubuso bw'ibihumbi n'igihumbi na magana ane none rwose ubutaka n'ubu muri arawani n'ubutaka buryoshye bunini ku mafaranga make rwose miliyoni esheshatu ariko size ngizi icyo ni igiciro rwose kuko ni umusaza uyakeneye vuba byihutirwa afite 40 kuri 40 afite 40 kuri 60 30 kuri 60 aho ni ibibanza bibiri birenga umuhanda ni uyu ku muhanda ni aho uri inyuma ni peresipari ujya kuri gereza ya Rilima urube ni kano kazi urabona ko katarimo sibye kabikoraho hepfo ko karimo inyuma uri kuyireba ko yakabaye kujya kuri ya menzi yo hirya iriya ugare kanze nkwere ku muhanda mwiza rwose munini no kuri master plan iyo urebye uhita ubona ko ari imari karuhimbo kuko gereza Rilima bagiye kuyimurira umusenyi niho bari kuyubaka umuhanda peresipare mbere ni uwo nguwo uri aho hepfo bimanuka imodoka za gereza zica hano nyikatse zigenda zijyayo ajya kuri gereza reka nkwere ku muhanda peresipare hari amazi hari umuriro hari amashuri ni ahantu rwose ari viyu nziza imihanda irakase ntabyo kuvuga ngo bazongera bakatemo indi mihanda yarahuye rwose kimwe yerekera imari imari rwose ifatika icyoshye ku muhanda neza peresipare ujya kuri gereza aho maze ijerwa izabiri uruhande rwose nigiye imbere ikibuga waba ukireba kuri viyu yacyo neza ngira ngo uri kureba umuhanda peresipare uyu niwo peresipare kuko izo ntoki zo ruguru zizavamo nazo akora muri ropo akora ahantu rwose hatuwe hasobanutse haryoshye rwose n'imari utayigura ni uguhomba